Mbahaye ikaze kuri Mr Today TV. Ikipe ya Rayon Sport yakiraga ikipe ya Polisi FC. Uyu mukino waje kurangira ikipe ya Polisi itsinze Rayon Sport igitego 1-0 cyatsinzwe na Muzehe wa Kaze Zidane. Rayon Sport, mwakibaza ngo ese aya makipe makuru noneho byagenze bite, byagendekeye bite? Mwabonye ikipe ya APR ibyo Pyramide yayikoreye, ariko by'umwihariko reka turebe ikipe ya Rayon Sport itsinzwe n'ikipe ya Polisi. Ese Polisi uyu mwaka ko mbona yari y'Amavubi yakaze, byanga bikunda iki gikombe iragishaka kuko abi nakeza. Reka mbanze nkwereke iki gitego, nawe ntiwibagirwe kunkandira subscribe. Reba aho hasi niho handitse ijambo subscribe kugira ngo utazaza ucikwa n'ibiganiro tugenda tubagezaho. Ita Mr Kira, enjoy.